Babwire cyangwa filime igiye gutangira se nibyo? Another Miracles, ibindi bitangaza, episode ya kabiri. Twatangiye, Papa Ajasco na Papa James twatangiye. Ubucuruzi urimo aratambutse, reba ndebe ko nuhumbira homba. Atambutse imbere ya ntuza y'ivatiri, reba ndebe ko nuhumbira homba. Barakabasi nuko bigenda. He he, aratambutse ngurubye Papa James, uwo mucuruzi uruzimwe urebe ndegereza, reka ndebe ino vatiri byagenze bite. Barakabasi, kurikiza urebe. Nyamuneka ndagusabye, wino nyegera. He, nyamuneka ndagusabye, ni wowe ukora hano muri rugo urugafasha uno muntu waparitse hano se? Yego, ni Papa Jasco se kuko waparitse hano? Yego, ni inshuti yanjye. Genda umubwire Papa James inshuti yawe iragushaka hano. Ya baba we, geraruka rwose. Hey, niyo umugabo w'ubucuruzi uzimwe nuko yageze arakabasi. Yes we, naha yaparitse se? Ntabwo nagategereje ko Papa Jasco yakabaye hano. Nuko yaje kuyasengera muri iyo nzu rwose. Ye, bimeze gutya. Ntabwo najyaga nizera, ntabwo nzi ko utuntu tw'urucengucengu. Yewe, Papa Jasco uwo muri kumwe ni Tony Donati uri kubasobanurira. Papa, wumva ikigoyi kiraho. Papa Jasco ngo aratubwiye ngo nta n'umwe nabonye hano, ngo ariko mwubwira. Ye baba, wumva ikigoyi kiraho nk'abana batoya ngo nyayera mubwire ngo papa ntawe uhari we. Papa naramwe ngo ntawe uhari. Wumve, kurikira, reba ndebe ukuntu wumvira homba wowe. Ngo na Mama James ntabwo ari hano, niko avuze. Ye manuka yigendere wowe rwose, wakoze. Yewe we, Papa Ajasco yaje kwibyinira kuryoshya n'umukunzi we. Reba ndebe kiriwa nzenze kiriwa yaya katika ribombe, kiriwa nzenze kiriwa yaya katika ribombe. Baba we, mbega ibintu byiza we! Kiriwa nzenze kiriwa yaya kuki Kigali birahindutse, muze tujye kuropani kutangiza abana kiriwa yaya. Ye, nuko bitangiye siwe, mbega umunezero! Barakomeje barabyina. Papa Jasco, ye baba we, baramushimitse abantu bose. Nuko aba hari koko Papa Jasco. Nari nzi ko kankunda, sinigeze mbona bino bintu muzima njyewe kuko nteye. Reka nze ngwereke, reka njye gucuruza nk'uko umudamu we muteranye yarakugendeye. Madamu nawe yabuze ukuntu abigenze, ati yabuze ejo ryagize gute? None se rino joro ryose bigeze ijoro atayagaruka umugabo wanjye? Yesu we, bishoboke ko hari umudamu witwaye. We, none kibayeho yambona umuntu yahise akomanga. Ninde? Urugi ntabwo rufunze nijoro rwose, kuko umubabaro n'agahinda yacyazishiza. Papa James, abacuruzi, Mama Jasco yabivuze atari yanicara. Mama Jasco wimbwira rwose, njyewe nibaye mu bibazo bya Papa Jasco, none urambwira Mama Jasco. Oya, mbwira ibindi. Bite, bimeze bite? Ni byiza. Mama Jasco atangiye kuvuza ucuruza uruzimwe. Mama Jasco, impamvu ndi hano, impamvu binzegura nawe ni ukuri Papa Jasco. Ye, ni byose koko ni Papa Jasco. Eh yewe, ubona ko namubuze Papa Jasco. Ni iki kijyamo? Ndakubwira ukuri ku byamubaye uwo mugabo rwose, Papa Jasco. See, as I just dey come now, Nk'uko nkubwira nonaha, now I see your car. Nahuye n'imodoka yawe iparitse ahantu imbere ya rigori. Ehe, ngambwira, komeza umbwire rero, curuza uruzaho zimwe. I can't see the car there. Igihe nabonye imodoka, nagiye ndayigira neza cyane.